Ibihe byiza n'abashuti bakunzi ba BTN TV aho muri mu bice bitandukanye by'umwihariko amasaha mwahisemo kubana natwe murabizi neza ko amasaha tuba tubafitiye abatumirwa batandukanye aho tunafata ingingo imwe cyangwa indi tukaziganiraho byose tukabikora tugamije kubaka tugamije kureba niyihe nzira twanyura niki twakora cyarushaho gukomeza kudufasha gutera imbere byaba ari ibyo tubona bitanoze tukabinenga byaba ari ibyo tubona kandi tugomba kwigiraho tukarushaho gukomeza kubishishikarira no kubiha imbaraga kugira ngo buri munyarwanda abashe kubyiyumvamo. Uyu munsi rero Genda Jean Ponce abyumva iyi saha tuje kuba by'umwihariko kuri gahunda yitwa Gerayo Amahoro campaign. Ni gahunda irimo ishyirwamo imbaraga haba ku mpande za ku ruhande rwa polisi cyane cyane ishami rifite mu nshingano umutekano mu muhanda ndetse n'abafatanyabikorwa batandukanye barimo birumvikana bafite amakampani atwara abagenzi ndetse n'abatwara imodoka muri rusange haba imodoka nini ndetse n'imodoka zisanzwe. Uyu munsi rero murabizi neza ko ku isi ishami ry'umuryango w'abibumbye rifite mu nshingano ubuzima rivuga ko nibura dutakaza abantu bari hejuru ya miliyoni n'ibihumbi 300 buri mwaka. Birumvikana n'imfu z'abantu bapfa bazize impanuka. Abangaba rero bakaba bari hejuru ku buryo hagomba kugira igikorwa kugira ngo iki kibazo kibe cyashakirwa umuti ku buryo burambye. Ni naho rero leta y'u Rwanda ndetse na polisi y'igihugu ndetse n'abandi bafatanyabikorwa batandukanye bahereye bavuga bati twebwe binyuze muri gahunda yegerayo amahoro hari icyakorwa kugira ngo iki kibazo kibe cyashakirwa umuti. Ni muri urwo rwego rero ndi kumwe n'abatumirwa barimo CIP Emmanuel Kayigi tubaha ikaze bizo zacu. Murakoze cyane. Yego. Turi kumwe kandi na Nkunsi Godefrey uyu nguyu yavuye muri Ritiko ni Dash tubaha ikaze namwe. Murakoze cyane. Yego. Ngira ngo rero ntatinze ntanihariye umwanya ndaza kwifuza ko afande CIP Emmanuel Kayigi mwatangira muduha by'umwihariko ishusho ndetse n'ahavuye igitekerezo kuri no gahunda yagerayo amahoro. Murakoze cyane. Reka natwe dusuhuze abadukurikiye muri aka kanya bakurikiye BTN TV ndetse tunashimira namwe kuba mwadutumiye muri ubwo bufatanye nk'uko mwari mubitangiye mubivuga. Gerayo amahoro. Gerayo amahoro ni campaign yatangijwe tumaze icyumweru ariko turashaka nk'uko mwatangiye mubivuga iyo Gerayo amahoro ibegerayo amahoro buri munyarwanda wese agereye amahoro aho haje bifite icyo bivuga. Mwari mubajije rero muti mwabitekereje mute? Gerayo amahoro ni campaign y'ibyumweru 52. Ubundi byari bimenyerewe ko dukora campaign y'icyumweru cyahari umutekano mu muhanda tukayikora mu kwezi kwa gatatu dushyira kwa karindwi, noneho byarangira abantu bagasa naho cya cyumweru kivuyeho bibagiwe ibyo bari barimo. Twavuga tuti uko kwezi kwarangira nabwo abantu bakavuga bati ubwo ukwezi kurangiye buriya birarangiye. Ariko twebwe nk'urwego rushinzwe umutekano w'abaturage n'ibintu byabo buri munsi tuba dushaka ikintu gishobora gutuma umutekano ugenda neza. Wabikomeje uvuga uti isi yose bararebye basanga impanuka zitwara abantu bagera kuri miliyoni 4,300 buri mwaka. Yego. Bifite icyo bivuga natwe noneho nk'igihugu cy'u Rwanda nka polisi ifite inshingano umunsi ku munsi gukurikirana ko umutekano w'abanyarwanda umeze neza. Ibyo rero byaduhaye kwiga kureba ngo twebwe dushobora kuba dufite abangana iki. Dusanga nibura buri munsi umunyarwanda apfa cyangwa se niyo atari umunyarwanda ariko mu Rwanda hapfa umuntu azize accident azize impanuka zo mu muhanda. Bivuga ko nibura abantu 400 bagenda bazira impanuka tutavuze n'inkomere buri mwaka. Hakangirika n'ibintu iyo imodoka ikoze accident, iyo moto ikoze accident, iyo igare rikoze accident, iyo umunyamaguru akoze accident agatakaza ubuzima cyangwa akabikimuga no umutekano bo bahungabanye. Umutekano noneho cyane umutekano mu muhanda kuko niho biba byabereye. Ibyo rero nibyo byatumye tuvuga tuti twakora iki niba twaramaze kubona ko iyo dukoze campaign byaragaragaye ko iyo turi muri campaign muri cya cyumweru navuze cyangwa se kwa kwezi kwariwe
umutekano wo mu muhanda nibura biragabanuka bigafata 30 hagati ya 30 na 40 kwijana cyazamanuka zikagabanuka ku buryo bugaragara muri icyo gihe ubwo rero ibyo byatumye tuvuga tuti uwabikora mu mwaka noneho bwa bukangurambaga tukabukora mu mwaka tukabukora ku bantu bose bakoresha umuhanda tukavuga tuti niba dufashe umwaka buri cyumweru iyo twabaga dufite ubwo bukangurambaga mu cyumweru cyangwa mu kwezi impanuka zagabanuka ku buryo bigaragarira buri muntu turamutse tubikoze mu mwaka bizaduha iyihe shusho ubu rero twatangiye ubwo bukangurambaga Gerayo Amahoro tuyitangiza yatangiye ku itariki 16 ubu turangije icyumweru mu rwego rw'igihugu itangiye abanyarwanda barabikurikiye yatangirijwe muri gare hano mu mujyi gare ya Nyabugogo umunyamabanga mukuru muri Minisiteri y'Ibikorwa Remezo ari kumwe n'abayobozi ba polisi ari kumwe n'abayobozi b'umujyi wa Kigali n'abandi bafatanya-bikorwa bari Nyabugogo ariko ari nako no mu zindi gare byakorwaga byarakozwe muri gare ya Remera byarakozwe muri gare ya Nyanza byarakozwe muri gare ya Downtown hano mu mujyi ariko noneho no mu gihugu hose mu ntara naho byarakorwaga abayobozi ba polisi ku rwego rw'intara bari kumwe na ba gavana icyo gikorwa cyaratangijwe ubu rero turagikomeje hose mu mujyi wa Kigali uyu munsi tuvugana twahoranye n'abatwara amakamyo ndetse n'abayobozi babo amakamyo yambuka imipaka kuko nabo ni bamwe mu bantu bahura n'icyo kibazo impanuka ziraba baragonga amakamyo yabo baragwa kubera ibibazo bitandukanye turi buze kugenda tureba ariko noneho dutangira uyu mufatanyabikorwa turi kumwe araza kubigaruka cyane hari ibyo twaganirije hari ubutumwa twahaye abantu bafite amamodoka atwara abagenzi kwasiteri na za minibisi hari uburyo ubu bari gukora iyo bahaguruka muri gare bafite uburyo bagomba kubanza kuganiriza abagenzi noneho bamara kubaganiriza bagashyiramo na audio ya Gerayo Amahoro icyo tuba twifuza ni kiro tujya gutekereza iki kintu nta kindi afande hari muranyemera twakiriye umuntu BTN allo BTN allo ntabwo tubasha kumvikana ko ikigaragara nuko ko telefone iza kugenda ziboneka tuzakira muri cya cyifuzo cyo kugira ngo tunarebe ese iyi gahunda uyu munsi mu minsi miki maze muyitangije abanyarwanda barimo baragenda bayumva bate baracyakira bate bazo bakifiteho nibe ngira ngo mwakomeze murakoze cyane nari ntangiye mvuga ko twatangiranye n'amamodoka atwara abagenzi muri za gare haba mu mujyi ndetse no mu gihugu cyose noneho turahava ku munsi ukurikiyeho twagiye mu mashuri kujya kwigisha abanyeshuri amategeko y'umuhanda uko bagomba kwitwara kugira ngo izo mpanuka turebe uburyo twazigabanya bivuyeho hakurikiyeho kwigisha abantu no guhana abantu batwara imodoka ibinyabiziga basinze ubwo no kugira ngo Gerayo Amahoro nigarukire muri babandi batwara abagenzi gusa ahubwo na babandi bafite imodoka zabo nubwo nabo tuzagira umunsi wabo twageraho ubu turi mu makamyo uyu munsi wahariwe kuganira n'abashoferi batwara amakamyo izi modoka nini ubu mu kanya twahoze muri Majerwa na Rugende ndetse no ku maboda mu gihugu hose biri gukorwa turashaka rero ibi bikorwa kubikomeza dufite uburyo bwo bukangurambaga tuzabukomeza tuzakomeza n'abamotari twarakoranye kandi tuzagera naho buri cyiciro tuzafata ukwezi niba ari kuganira n'abamotari twinjire muri uko kwezi tuvuge tugiye kubigisha kuri ibibazo bafite babitubwire tugerageze kugenda tubifatanya ariko twifuza ko umumotari nahaguruka abanza akaganira n'umugenzi akamubwira ati jyewe ndagutwara gutya ariko nawe
tugendane gutya, ntuze kugenda nkomanga mu bitugu cyangwa umuhagarike mu buryo butunguranye. Umugenzi amubwira ati ntugende unkatisha mu modoka ku buryo ushobora kugira ntiwirukanye, nugera ahantu hari umupolisi aguhagaritse uhagarare, kugira ngo ibyo byose mu rwego rwo kugira ngo umuntu arangize urugendo rwe amahoro. Uru rugendo rero ni urugendo navuga ko ari urugendo rurerure, ni urugendo rusaba imbaraga za buri mufatanyabikorwa, ku buryo twizera ko tuzajya kurangiza umwaka hari umusaruro tubona, hari ishusho nziza biduha, ku buryo abategura bashobora kuvuga bati noneho niba ibingibi byaratanze umusaruro gutya, kandi turizera tudashidikanya ko bizatanga umusaruro, kuko niba mu cyumweru kimwe mu kwezi kumwe tuhita tubona impinduka zabayeho. Turashaka guhindura imyumvire ya buri munyarwanda, ya buri muntu wese uwinjiye mu Rwanda akinjira avuga ati ahangaha iyo uhageze batwara gutya, bagenda gutya, ku buryo ba bantu bacu bapfaga, wa muntu wapfaga buri munsi, bizava noneho umuntu akajya avuga ati iyo ugeze mu Rwanda nta mahoro, nta bwoba, nta kintu umuntu yikanga. Murakoze. Arakoze cyane rero CIP Emmanuel Kayigi kudufasha kumva neza ibirebana n'iyi gahunda ya Gerayo campaign, ya Gerayo amahoro campaign. Ngira ngo mumaze kumva impamvu yajeho n'icyo yaje ije gukora. Reka rero Nkusi Godefroid unadufashe nawe, ngira ngo uri umuyobozi muri Ritiko, utubwire uri umwe mu bafatanya bikorwa by'umwihariko kuri ino ngingo na polisi ndetse n'izindi nzego zitandukanye. Turagira ngo mutubwire se bajya batunga gatoki kenshi, abashoferi batunga gatoki, usanga kampani ni ese mwebwe gifashe bite muri Ritiko uyu munsi ku kirebana n'impanuka ndetse n'umutekano wo mu muhanda, iyo mugiranije muhereye ku bashoferi banyu ndetse n'ingendo mukora zitandukanye hirya no hino mu gihugu? Murakoze cyane. Birumvikana ndabanza gushimira ubuyobozi bwa leta y'u Rwanda ndetse na polisi, ubundi bo bashinzwe polisi na enforcement, ariko bazamo bakadufasha no muri implementation mu buryo bwo gukumira. Ni muri buryo baza ugasanga baratwengejiza ibikorwa nk'ibi, ndetse tukanicarana hano tugafatanya gutanga iyi message yo guhindura behavior. Usubiye ku kibazo bajije, biragaragara koko 80% y'impanuka ziba, izo ni statistics, zituruka kuri behavior, ku myitwarire. Imyitwarire ubwo tuvuga uburyo umuntu ameze, mindset ye, aravugira kuri telefone, yasinze se, yarakaye cyangwa ntavugana neza n'abagenzi, ugasanga izo mpanuka ziba 600 kugira ngo zabaye mu mwaka ushize mu Rwanda, ariko noneho ku isi global bigaragara yuko 80% y'impanuka bituruka ku myitwarire y'abashoferi. Igikorwa cya Gerayo amahoro rero dushima cyane polisi kuba yaratwingegize nk'abafatanyabikorwa, ari twe dufite ibinyabiziga natwe tukirimo, kandi nk'uko batwengeginze uko polisi ifite imyiteguro ko yadushishikarije ndetse na leta y'u Rwanda, natwe dufite ibikorwa bijyanye cyangwa bihuza n'ibya Gerayo amahoro tugomba gukora umwaka wose, ibyumweru 52, kugira ngo nyuma y'umwaka tuzakora evaluation turebe koko iki kintu. Kandi mu by'ukuri wenda Faneka Kayigi ntiyabasha kubivuga none, twebwe turi muri transport turabona yuko biro biragira ingaruka. Dufite trainings ubu ngubu nkubwira, dufite trainings zihoraho, turazikora 3 mu cyumweru z'abashoferi baruhutse. Abashoferi baruhutse turabatraininga mu buryo bw'imyitwarire, mbere na mbere iminsi 2, umunsi wa 3 tukongera tukabereka uburyo bw'imyitwarire no Godefroid turakira n'umuntu. Allo Bitienne, waramutse neza. Waramutse, muri bande muherereye hagana he? Niko mu bana Etienne nterereye muri Gikondo. Yego Etienne. Nshimira gahunda na porogaramu za polisi n'imikorere myiza mu bufatanye bwayo n'abaturage. Yego. Kandi bashimira icyo gikorwa cyo gukangurira abashoferi mu buryo bwose bwashoboka kugira ngo impanuka zihitana abantu n'ibintu n'abantu bigabanuke. Ariko mfite akabazo ku kirebana na perimeri. Iyo umuntu ayikorera, iyo binjiye muri serivisi bagaragaza ko umuntu ashobora kuyibona mu minsi 10 amaze kwishyura. None nkavuga
nk'amezi nk'abiri cyangwa 3 anarenga, bateganya iki mu buryo bwo kugira ngo iyo serivisi nayo ibe yagenda neza? Urakoze cyane Etienne, ngira ngo yatangiye ashima ino gahunda. Ngira ngo uko telefone ziza kugenda ziboneka turagenda tuzakira duhana ibitekerezo no kuganira. Ngira ngo Godfrey murakomeza, mwarimo mutubwira ko mufite training muri ino gahunda. Dufite training iraba 3 mu cyumweru. Iminsi 2 niyo kuri twebwe dufite Gereye Amahoro, ariko twongeyeho nagenda neza. Okay. Genda neza ariko Gereye Amahoro. Genda neza rero ni mu buryo bw'imyitwarire ariko gufata abantu neza. Iyo umushoferi ashobora kuvugisha abantu bagahagurukana neza bakagenda baganira, ni naho Gereye Amahoro. So twongeye ko bagomba kugenda neza. Tuha training iminsi 2, umunsi wa 3 akaba ari wo kujya mu muhanda. Hanyuma muri izi training ziba zigamije iki, bafatiramo ayo masomo? Amasomo najyanye n'isanganyamatsiko ya Gereye Amahoro. Hari audio dutanga mbere yuko buri modoka igiye guhaguruka. Hari audio itangwa ndetse n'umushoferi nawe akabanza akivuga ati nitwa runaka, nitwa Nkusi Godfrey, ntwaye imodoka iyi ukurikiye audio ikurikira. Audio ibirimo n'iby'umushoferi abujijwe. Yego. Sinemerewe kuvugira kuri telefone, sinemerewe gutwara imodoka nasinze, sinemerewe kuvugana nabi n'abagenzi, sinemerewe ibi n'ibi. Ni kirazira ni nyinshi. Noneho akavugana kirazira kuziri ku ruhande rw'umugenzi. Ntiwemerewe kujugunya ibintu mu modoka uko ubonye, ntiwemerewe kubangamira mugenzi wawe kugira ngo tugende neza. Iyo audio niyo dushingiraho tukabwira abashoferi yuko ibyo bintu ntabwo babivuga gusa tutarabigishije uko bagomba kwitwara. Twasanze yuko turamutse tubirekeye kuri audio gusa umuntu yabivuga, kuko nyuma ya audio hariho inomero agomba guhamagara. Hari inomero izi za polisi, hari inomero izi za Ritco, hari inomero izi za RURA. Ibyo rero tugomba kubigisha kugira ngo tugire nabyita transition nziza ari smooth, ku buryo noneho ya audio itazateza impaka, kuko usanga umuntu arabivuze nyuma y'ibirometero 5 akore bya bindi. Umugenzi nkuko turiho tubakangurira atelefone polisi, atelefone RURA, atelefone Ritco nayo usange hanyuma. So turategura abashoferi mu buryo bwo kugira ngo bajyane neza abantu banabashe Gereye Amahoro. Twasanze yuko tugomba gushyigikira muri ubwo buryo. Wenda n'ejo tuzatanga training udusuye mwabona ibyo turiho dukora tukabasogonyeza kurushaho, yaba ari n'inkuru nziza rwose. Okay, urakoze cyane rero Nkusi Godfrey, ni umuyobozi muri Ritco, ni company itwara abagenzi hano mu Rwanda, murabizi neza. Murifasha 0786688503 niyo nimero mureba kunyakira amashusho zanyu, niyo muza kwifashisha kugira ngo tugende duhana ibitekerezo, byaba ari ibitekerezo cyangwa se icyo wifuza kubaza abatumirwa turi kumwe nabo ahangaha, kugira ngo ariko tubyoroshye uhamagara turakwakira, tugende tunahana ibitekerezo muri ubwo buryo. Sinzi nimba afande nabanza nkakira n'uyu nguyu nkumva icyo abaza. Bitiene, Allo Bitiene. Allo. Okay, twabonye telefone zanyu zirahari, turagenda tuzakira uko mugenda muduhamagara. Ndagira ngo hari muhere ku kibazo cya Etienne yarabajije, nubwo asa n'ubutandukira ariko yatangiye ashima ino gahunda, bisa nkaho wenda yanayumvise, ariko hari n'ikindi yabajije yifuzaho ubusobanuro. Hanyuma muze no guhera mutubwira, ni kenshi tujya tubona ubukangurambaga gusa nubwo yenda nkoreshe n'inkoresha iyi mvugo nabwo wenda muri nta kintu bitwaye mu nzego zishinzwe umutekano ntibikunze kubaho, ariko handi dukunze kumva ubukangurambaga bwatangijwe bukamara icyumweru kimwe bikaryama, ubundi ntazabeho follow up kumenye se ibikorwa twifuza ko byagerwaho byagezweho. Ese kuri ubu bukangurambaga hari izihe mbaraga zizatuma koko bugera ku muturage nk'uko bikwiye kandi ntihabeho kuba habaho gucika intege kwabwo? Murakoze cyane. Etienne w'Igikondo nkuko wari wivuze yatangiye ashima ko nawe Gereye Amahoro yayumvishije cyangwa se yayumvishije nk'umuntu uri gukurikira BTN TV. Yarabajije ikibazo ati hari gukorwa iki kugira ngo service ya permis. Allo Bitiene? Oui. Maramse neza?
mwakongera ijwi tukabumva neza. Muri bande muherereye hagana he? Claude uherereye hagana he? Claude uherereye hagana he? Uri mu karere ka Kamonyi. Wakongera ijwi? Ikibazo cyawe cyangwa igitekerezo cyawe? Claude urihangana, turi gutwara umwanya. Mwakomeza fande. Yarabajije ati hakorwa iki kugira ngo serivisi ya permis igende neza, kuko hari igihe bakavuga ko iminsi 14 wagombye kuyibona. Turi mu isi y'ikoranabuhanga. Ibyo dukora byose turi kugerageza kugira ngo tujyane n'igihe. Nibaza ko ikibazo umuntu yagize ikibazo nk'iki ngiki ubasha guhamagara ukatubwira ikibazo. Iyo umuntu yumvise atashobora kugikemura kuri telefone, uza ku ofisi za traffic bakagufasha. Yaza rero akagaragaza yakoze ryari, noneho abantu bakareba ikibazo kirimo. Aje hano ku ofisi za traffic hano ku Muhima, cyane ko ari hano hafi Gikondo, byakoroha abantu bakareba ni kihe kibazo cyabayemo kugira ngo abantu bamufashe. Ndumva ari cyo kisubiza umuntu yamuha. Azaze, ndetse n'umuntu ashobora kumuha nimero ya telefone yahamagaraho kugira ngo bishobotse ataraza avuga icyo kibazo, noneho abantu bumve niba cyakemuka kuri telefone. Yego. Yahamagara 0788 31 1502, noneho akatubwira ikibazo yagizemo, yakoze ryari, ni kihe kibazo cyavutse, noneho tukamufasha. Yego. Ngira ngo ubwo ni nundi ufite igisa n'icyo nawe yumvise uburyo ashobora kuba yanyuramo kugira ngo abone igisubizo. Yego. Nari nifuje rero ko mwakomereza mutubwira, tujya tubona ubukangurambaga butandukanye akenshi usanga butageze ku ntego zabwo. Ahangaha murakoze cyane. Ni ikibazo cyiza kandi numva ko gifitiye akamaro n'abadukurikiye natwe ubwacu. Duhereye ahangaha twicaye. Yego. Ni igisubizo. Impamvu tuvuga ko ari igisubizo nuko ibi bikorwa ubukangurambaga ntabwo buri gukorwa na polisi gusa. Twagerageje gushyiramo imbaraga, ubundi bwakorwaga ariko polisi y'igihugu ikaba ariyo ibifata mu maboko. Ubu rero ntabwo ariko bimeze. Muri ubu bukangurambaga turi kumwe n'abafatanyabikorwa bafite imbaraga batandukanye. Harimo Minisiteri ishinzwe ibikorwa remezo, harimo RURA, harimo aba transporters bafite babara abatwara abantu, babara abatwara imizigo nkuko twabivuze, ari amakamyo, barimo aba taximen, barimo abanyeshuri, ministeri zitandukanye. Mu minsi mike hari zira nteko z'abaturage. Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu yamaze kugira kubyemeza ko hariya hose ibyo biganiro bizajya bitangirwamo, noneho ubwo bukangurambaga bugatangwa. Niba mu mashuri habayemo ubwo bukangurambaga, mu nama z'abaturage, ahantu abantu bahuriye muri za gare, n'abandi, kuko buri wese akoresha umuhanda. Nkuko nabivuze, buri muntu wese kugeza ubu ngubu ntabwo acyumva ko ari bya polisi. Ni umuntu wese ukoresha umuhanda. Niba ari umuntu wese ukoresha umuhanda, kandi ubwo bukangurambaga tukaba tuvuga ko ni ibikorwa byateguwe bizakomeza. Impamvu ubundi byagiraga bikazi, niba tuvuga ko twatangiriye muri gare ariko tuzongera dusubira inyuma. Yigeze kubikomozaho DG Waritiko avuga ko bari muri training. Iyo ni training, ni ubukangurambaga bwabo. Hari ubukangurambaga noneho bwo kwigisha dufatanyije. N'ubundi tuzakora tukagenda tukafata abashoferi tukabahuriza hamwe, bagafata umunsi bakiga, bakagenda umunsi wakoze ejo akazagira nawe igihe cye kikagera, tukava aho ngaho. Ni ubukangurambaga buzakomeza butazahagarara, buzamara umwaka wose kandi dufatanyije n'abantu. Niba société d'assurance, zira za insurance companies zitanga amafaranga menshi zishyura ibyangiritse, nabo ni bamwe mu bafatanyabikorwa. N'abantu benshi, nakubwira ko ntabwo ari urwego rwa polisi, nabo bafatanyabikorwa bose. Urumva ko ahantu hose umuntu wese
ubifitemo uruhare ntazareka bwa bukangurambaga bushobora kuko dufite uburyo duhura, dufite uburyo tuganira, dufite uburyo turi gukorana umunsi ku munsi, kandi twizera ko bizakomeza umwaka wose ukarangira turi muri icyo gikorwa, turi muri ubwo bukangurambaga. Kandi nk'uko ubyumva ntabwo bihangayikishije urwego rw'igihugu nka polisi ishinzwe umutekano, ahubwo ni abantu bose, ni abo bafatanyabikorwa bose. Niba mu ishuri babyigisha, turashaka gukora ku buryo ahantu hose umuntu wese uri mu Rwanda, umunyarwanda, umuntu ukoresha umuhanda aje mu Rwanda ari n'uwo munyagihugu w'ikindi gihugu ahagera kumva iyo gahunda yagira amahoro, akabaza atari ku bundi gerayo amahoro bivuga iki. Nk'ubu twahoze tuganira n'abashoferi b'Abatanzaniya, twabasobanuriraga ngo gerayo amahoro mu kinyarwanda cyacu nyine ni ukwifuriza umuntu ko agira amahoro, ariko noneho mu Giswahili ni ukuvuga ngo fika salama, tembea ufike salama, genda aho ujya ugereye amahoro. Niba ari umwongereza azamenya iyo ntero ibimwe y'ibindamukanyo. Nituramuka twese turihuriyeho tukabigira ibyacu, kandi tudashidikanya kuko biratugaragara, imbaraga zirimo ziragaragara muri aba bafatanyabikorwa, ntabwo bazemera ko twe ntitwacika intege. Ariko mu bafatanyabikorwa hagize undi ujya gucika intege, mugenzi we azamubyutsa amubwira ati ya gahunda yacu yagira amahoro, turajya muri ya gahunda yo kujya kwigisha muri bya biganiro, muri za nteko z'abaturage. Umupolisi natangira kuvuga ati turifuza yuko niba umuntu agiye ku isoko agerayo amahoro, turifuza niba umuntu agiye kwambuka umuhanda amenya ngo bakoresha gute zebra crossing, bagira wa muntu wajyaga abitekereza akavuga ngo bihariwe abaturage, bihariwe nako abanyeshuri nibo bigisha uko bambuka umuhanda, aho hari agace arimo yaba ari mu ntara ahantu kure, avuga ati nanjye birandeba. Niba musanga ahandi bakamuganiriza mu nteko z'abaturage akabyumva, akamenya ngo gerayo amahoro, azaza mu mujyi avuga ati ninjya kwambuka umuhanda bambwiye ko kugira ngo ngereyo amahoro nuko ngomba kubansanga ahagarara, banyeretse bamenye na zebra crossing, byere guharirwa abanyamujyi, byere guharirwa abari kuri kaburimbo. Nuri mu muhanda w'igitaka yibuke yuko naho habera accident, kubera ko yabiganirijwe, kubera ko hahandi ari abiganirizwe, no kuvuga ngo arabiganirizwa n'umupolisi gusa, ahubwo babafatanyabikorwa nabaho bari baganira kwa kundi abantu bakora inama zabo mu kazi kabo. Iyi gahunda bayibukemo, bafata iminota 5, afata iminota 10, avuga ati ariko mujya mwibuka yuko mu bintu bitwara ubuzima bw'abantu ku isi, accident iza ku mwanya wa 8, aziza ku mwanya 8, impanuka zo mu muhanda zitambutse za sida twumva, zitambutse n'izindi ndwara. Kurumva umwanya 8 ku isi hari izindi ndwara ziri aho ngaho, igituntu, sida, abantu babikanga bagira uko. Noneho kandi kubera ya myumvire birashoboka ko abantu bahinduka, bizagera ubwo umuntu avuga ati noneho koko niba dushobora kugabanya impanuka tukaba twirinze impfu, niba umunyonzi umuntu arahaguruka, mvuge urugero, yahaguruka agiye gukora akazi, agiye gutwara wenda umuzigo, arava Kamonyaza mu mujyi, ariko kuko nasubirayo atekereza ko aka kantu gato karunda kazamuka, babyita komeka, afata ikamyo azamuka ayifasheho, ya kamyo nigera hejuru ikagira itya vitesse ikanga kujyamo gake, wa munyonzi nisubira inyuma iramukandagira, cyangwa se niyibagirwa ikamutwara ikagera ahantu hamanuka igatangira kumurusha imbaraga ikuru ukuntu, ashobora kugira gutya gake, ashobora kwikanga ikindi kintu. Tujye tubona impfu nk'izo ngizo. Ariko niba baba babiganirijwe, babanyonza aho bari, bakaba babyumva, akamubwira ati kora akazi kawe neza, ugakore mu buryo bwiza utuje, wirinde ikintu cyose gishobora kuguteza impanuka, wirinde ikintu gishobora kuba cyatuma haba impanuka wikururiye. Ibyo ngibyo myumvire ikabaho, imyumvire ikagera no muri babandi baba abanyamaguru nk'uko nabivuze, babandi batwaye za modoka. Turizera neza ko ubwo bukangurambaga bwacu buzagera ku ntego, kandi kugeza ubu ngubu nk'uko yatangiye abivuga Nkusi ko bo batangiye kubibona, natwe turizera ko mu minsi mike tuzabibona, kuko hari n'uburyo abo bafatanyabikorwa hazajyaho team, twavuga ko ari ya inspection, ari igenzura
isubira inyuma kugira ngo tugende tugenzura ibi twavuze dufatanyije na babandi babafatanyabikorwa biri gushyirwa mu bikorwa. Nitugenda tugasanga ya audio yibwira abagenzi uburyo bagomba gukorana n'umushoferi ugiye kubatwara nta iri mu modoka, tugahagarika imodoka mu buryo butunguranye, bigakorwa bidakozwe na polisi gusa, bigakorwa n'aba bafatanyabikorwa ba nyiri ayo makampani atwara abagenzi. Twahagarika abantu tugasanga iyo audio itarimo, wa mufatanyabikorwa imodoka ihanwa niye ni ya wa wundi yasize akamubwira ati ariko natwe ubwacu hari uburyo tutabashije gukomeza intumbero twihaye. Aho rero uko kugenzura iryo genzura rizagenda rikorwa, twahagarika ikamyo bayivuga bati ko watambutse winjiye mu Rwanda ukaza batubwira ko wirukankaga bimeze biti. Noneho yagira cyo yatinda gato yahamagara cyo akabwira shebuja ati bampagaritse bambaza ibintu byagiraye amahoro, azamubwira ati ahubwo wowe ni gutayizi, ni gutazigeramo, ni gutazi ko uyu muntu ageze mu Rwanda agendera ku muvuduko, ni gutugenda utwaye usinziriye ku buryo ugonga hano ngaho ukagenda ugasikura bakurikirana bikagaragara yuko ari uko wari usinziriye. Ibyo rero niho twizera ko ubu bukangurambaga butazacika intege, kuko abagombye kuba bagira uruhare mu kuba bwacika intege niba ahubwo bazaba bafitemo iya mbere kugira ngo ubu bukangurambaga, iyi campaign ibashe kugera ku ntego twihaye. Turizera neza rero ko kugeza ubu biri kugenda neza, kandi twizera ko n'ubundi tutazacika intege, bitazacika intege, buzakomeza bukagenda neza, cyane ko umunyarwanda icyo yemeje aragikora kugeza ubu ngubu bimaze kugaragara. Ntabwo wavuga ngo igisubizo cy'izi mpanuka turi gushakira hamwe twahagurutse twese dufatanije gishobora kubura. Turizera rero ko byanze bikunze ubwo bukangurambaga buzagira icyo butugezaho mu gihe cy'umwaka muri bya byumweru 52 twihaye. Harakoze cyane rero CIP Emmanuel Kayigi yavuye muri polisi ishami rifite mushingano ku ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda, kugira ngo uduhaye ubusobanuro ku ngamba zihari ndetse n'abafatanyabikorwa bahari n'imbaraga zihari kugira ngo hatabaho kujenjeka no gutezuka ku ntego mwihaye muri gahunda. Reka tunyarukire no muri Ritiko Nkusi Godfrey udufashe kumva iki nanone. Turabizi neza ko mufite training muri guha abashoferi banyu, mufite n'ubukangurambaga bwagera amahoro burimo bugera kuri buri muntu wese, ariko hari aho imodoka irenga umuhanda tukumva ngo ni feri, ubundi ngo tukumva ngo byagenze gutya na gutya. Turabizi hari ikoranabuhanga rya control technique muri polisi rirahari ku buryo bagenzura ibinyabiziga. Ese ibi bintu uko ari bibiri mubihuza mute ku buryo tugira impanuka zero? Yego. Impanuka ni impanuka. Ntawe uzakubwira ko impanuka izaba zero. Yicarana akabikubwira rimwe na rimwe, wenda nawe nk'umuntu ntabwo uzajya. Ariko dufite hari ibyo tuzi. Statistics nkuko nigeze kubikomozaho batubwira ko 80% y'impanuka zituruka ku myitwarire y'abashoferi, imyitwarire y'abagenzi. Ariko 90% nanone twayishyira ku myitwarire y'abashoferi, y'abayobozi b'imodoka. So nidukura hiyo 80%, tugasigaza byibuze 20%, nayo tukayishakira indi strategy, numva twaba dukoze akazi gakomeye. Numva iyo impanuka zituruka ku myitwarire, zituruka ku businzi, ku kurangara, kuvugira kuri telefone, overtaking nabi, mu buryo ku murongo utabyemerewe cyangwa ahantu bitabyemerewe. Ibi byose tukabikuraho, tukaba tugabanyije impanuka ku kigero cya 80%. Numva tuzadukoze ikintu gikomeye. Hanyuma zazindi zituruka kuko habaye inkangu cyangwa zituruka kuko habaye ikindi kintu, izo nazo tukazishakira indi strategy. Numva reka turwane n'izi 80% twamenye kandi dushoboye. Mu by'ukuri dushoboye kugabanya izi mpanuka ku kigero cya 80%. Kuki tutabikora? Twe twaratangiye kandi turabikora. Gusa turabona none umusaruro
vuba cyane. Uhagaze ute kugeza ubu muri Ritiko? Buri impanuka ni ukuvuga ngo gukumira icyakabaye kitabaye. Rimwe na rimwe umuntu ntabwo statistics cyane mu minsi mike yazaba azagize, ariko iyo urebye kuri history ku mateka ukareba ku kwezi kugonga buryo budafatika, urabona yuko bigenda bigabanuka, ndetse ku buryo bundi twabaga dufite impanuka nyinshi, ariko ubu usanga ntayo, n'agahari karimayena, nta buzima bw'umuntu bitwaye. So turabona yuko tumaze kugeraho kuri 60% twebwe tugabanya iwacu tugendeye muri iyi gahunda nanone. Aya mahugurwa azakomeza, ndetse uko iminsi izagenda yigira imbere turateganya gushyiramo abandi bafatanyabikorwa. Assurance hari NGO yatwemereye nayo, ndetse n'urwego rwa polisi nabo rwatwemereye andi mahugurwa. Ayo mahugurwa yose nituyakomatanya tukayashyira hamwe, turibaza yuko nyuma y'umwaka bya bibazo bijyanye n'imyitwarire y'abayobozi b'imodoka bizaba bigabanutse byibuze kugeza kuri ikigero kirenga 80%. Ngira ngo arakoze cyane Nkusi Godfrey, umuyobozi wa Ritiko, ku bisobanuro duhaye. Ngira ngo ndagenda mbakira ku murongo wa telefone. BTN, allo BTN, allo. Twakwakiriye ntuvuga, ariko mu gihe bimeze bityo ushobora kutwereza ubutumwa bugufi, nabwo burahita butugeraho urifashisha iyo nimero, n'ubundi 0786688503, ibitekerezo byawe tubashe kuba twabisangira, ariko uhamagara turanamwakira kugira ngo twumve uburyo mwakiriye iyi gahunda. BTN, allo. Mwiriwe neza. Mwiriwe, natwe twashaka kubaza ikibazo. Witwa? Mushimire, uherereye hagana he? Uherereye i Rubavu. Yego. Ni ikibazo cya perime ugashaka kubaza ko twakoreye amaperime, ari amaperime ari temporary y'amezi abiri, ariko turabona agiye gushyira amezi abiri mu kwa karindwi agiye kugera. Sinzi rero icyo bari kuduteganyiriza ngo tubone ziriya za original. Nicyo nabazaga umukuru wa polisi w'akazi. Okay, urakoze cyane. Ibyo kubaza byo ni byinshi, ariko bibaye byiza twakwirinda kujya ku ruhande, twarasa ku ntego, ariko nanone tunareba icyo turimo tuganiraho ni gahunda yagerayo amahoro campaign. Ngira ngo reka ndebe, uyu yanditse avuga ati mwiriwe, ati nitwa Claude, ndi mu karere ka Kamonyi, ati ikibazo mfite, ati hari abapolisi bakiruka ku modoka mbona ko atari byiza. Ntiyavuze baba biruka nkaho kubera iki, gusa nuko we abibona. Yitwa Claude, ari mu karere ka Kamonyi. Icyo yenda kirareba CIP Emmanuel ari bugisubize. Uyu ati ndi Cecile, ndi Gikondo, ati ni mutubarize umutumirwa igihe bazandikira abashaka gukorera provisoire. Nibyo bibazo nyine bitandukanye, nibyo turimo tuganiraho, gusa nabyo nta mpamvu yo kutabyakira cyangwa se kutabitangaho commentaire. Nimero niyo ngiyo mubona, mushobora kuduhamagara tukagenda tubakira. Sinzi nimba fande mwabanza mugasubiza abangaba, cyase mwagira commentaire mu baha gatoya, hanyuma tukaza noneho tunareba uruhare rw'umuntu ukoresha umuhanda, rw'umugenzi muri rusange. BTN, allo. Uyu nawe yahise agenda. Murakoze cyane. Ngira ngo nkuko mwari mubivuze, ni byiza ko turi kuganira kuri gahunda ya Gerayo Amahoro. Abantu bakagombye kuba ari wo murongo bajyamo cyane, ariko batagiye mu bibazo, kuko ibibazo byo ni byinshi kandi bigenda nabyo bigira uburyo byakirwa bigakemurwa. Wavuze wa Kamonyi ngo abapolisi ngo biruka ku modoka, ngo nabyo si byiza, ntabwo yasobanuye, ntabwo tuzi abo bapolisi bazirukaho gute, nabaye byaba byiza ko Oui, allo. Hello? Oui. Murakomeza? Urindura hagana hehe? Ni isuku ndi Rubavu aho bita muri Mahoko. Ikindi nabona gifanye giteza umutekano muke mu muhanda. Uravuga kuri iyi gahunda turiho nawe cyangwa ni ikindi kibazo? Ni ikibazo nimba mbona mu muhanda. Ikibazo mu muhanda ni cy'abanyonzi. Abanyonzi urareba kuva inkovu ugira haruguru nko kuri Nkamira.
hari abantu bateza umutekano muke bagafata ku binyabiziga ugasanga uteza umutekano muke ugasanga abantu barapfuye kugira ngo polisi ibishinzwe n'igiti bikora mu muhanda kuko abantu badushiramo. Okay, icyo ngicyo cyumvikanye. Dusigaje iminota mike cyane, ngira ngo twakomeza. Ibi bibazo wavuze ko ni ryari provisoire zizakorerwa necessaire, buri gihe iyo hari gahunda turayimenyesha na message ziba zitambuka ku matelefone. We rero nkuko nabivuze ku ikoranabuhanga ryaje kandi ryaje kugira ngo rijye ridufasha, ni ukwiyandikisha ubundi agakora nk'abandi, biroroshye cyane. Uyu wa Rubavu nawe uvuze ku kijyanye n'abanyonzi, nacyo twigeze kugikomozaho. Hari rwego na rumwe tuzasiga kuko abanyonzi nabo bakoresha umuhanda nkuko twavuze, n'abanyamaguru tuzafata umwanya tukabigisha abantu bose. Ariko aba banyonzi bafata ku mamodoka Rubavu, Mukamira, Nkamira, nabo iyi gahunda irabareba, yagerayo amahoro. Nkuko twavuze ko imodoka nini zambuka imipaka, twahoranye n'abamakamyo nabo twababwiye tuti mujye mushyira ku modoka yanyu n'ubukangurambaga, mugaragaze ko nta muntu wemerewe gufata ku modoka igenda ahazamuka cyangwa amanuka, kuko rimwe na rimwe umushoferi atwaye hakaba accident, nkuko hari igihe batabibonye ariko akabibazwa. Mu rwego rwo kwirinda bazabikora, ariko aba banyonzi turabakangurira gukora akazi kabo batiteza ibindi byago, badashobora kwiteza impanuka nk'izi ngizi. Tuzaganira nabo rero, nakubwiye ko ntabwo biri hano i Kigali, biri mu rwego rw'igihugu hose biraganirwa. Tuzagera umunsi wabo nabo tujyeyo, agire n'ukwezi tubajyemo tuganire, ku buryo na wa wundi uri mu giturage ahantu ya modoka izatambuka akibuka yuko icyo kintu kibujijwe kuko bijya biteza impanuka. Bitari ahangaha Rubavu, bitari Kamonyi nkuko twavuze, cyangwa se n'ahandi tubizi. Ngira ngo turimo tugenda tugana ku musozo, telefone turakira nk'indi imwe cyangwa ebyiri, hanyuma Godfrey, muri abafatanyabikorwa beza muri iyi gahunda polisi irimo, ni ku bufatanye bw'izo nzego zombi kugira ngo habashe kuba haboneka umuti ugabanya cyangwa se ugakuraho za mpanuka zihitana ubuzima bw'abanyarwanda umunsi ku wundi. Ni iki mwifuza kubwira abagenzi by'umwihariko bakoresha transport yanyu, ndetse n'icyo mubasaba nk'imyitwarire nayo bakwiye kugira kugira ngo habeho gufatanya kwa za nzego zombi, tugana ku musozo? Murakoze cyane. Ikibazo ugeze kubaza fane niba iyi gahunda itazagera ku ntego. By'ukuri gahunda yose yateguwe neza, igomba kugera ku ntego. Iyi gahunda umuntu yarateguwe neza cyane, yateguwe iri inclusive, buri muntu yibonamo kandi akora uruhare rwe kugira ngo tugere ku ntego. Ndavuga twebwe dukora muri transport cyangwa tuyobora ibigo bya transport n'abikoramo, dufite gahunda zituruka zishamikiye kuri iyi. Abanyamaguru baregerewe, zebra crossing zarigishijwe, abanyeshuri baregerewe, twese twari tubirimo. Nkuko abantu bose bakoresha umuhanda bagezweho kandi bakangura icyo kigomba gukorwa, gahunda nta gushidikanya kitazagera ku ntego. Icyo nasaba abakoresha umuhanda bagenda muri Ritiko, nuko mbere na mbere twatanga amakuru. Iriya audio, niba hari umushoferi utayikoresheje mu guhaguruka, hari nomero zanditseho ku modoka za Ritiko, bajye batumenyesha. Ikindi cya kabiri, abagenzi bagira umuco wo gutinya abashoferi, bumva ababayoboye bakavuga ati nitumuvugaho wenda, ariko impamvu audio yagiyemo no kugira ngo bahane igihango, ugitatira hagira igikorwa, kuko hariho imirongo bagomba kunyuzamo amakuru yabo. Rero iki gihe n'abatatira igihango ntazabeho kwirarira. Abanyarwanda bajya bagira ikintu cyane binturukeho n'ubuzima bwabo. Nibwo polisi y'u Rwanda irengera, nibwo natwe dushaka kurengera, bazaduha amakuru nk'uko bigize, hanyuma natwe tubikurikirana. Numva aricyo nasaba, kandi rwose nkasaba yuko abashoferi bose muri Ritiko ndetse no mu bindi bigo twaharanira yuko tujyana abantu neza,
ndetse tukabagezayo aramo. namwe murakoze. Musigo de Frame umuyobozi wa Ritiko, ngira ngo CIP Emmanuel Kayigi, ni iyihe message uyu munsi aka kanya tutasoza mwumva mudahaye abari ku ruhande rw'abashoferi abagenzi bakoresha ibyo bigo bya za transport ndetse n'abanyarwanda muri rusange mu minota mike nk'ibiri tugasoza? Murakoze cyane. Icya mbere ni ukwibutsa abadukurikiye ko ubukangurambaga bwaratangiye, ariko nk'uko nabivuze birasaba uruhare rwa buri umwe wese, kuko guhindura imyumvire ntabwo ari ibintu byakorwa n'umuntu umwe ku giti cye, byakorwa na Rwanda National Police cyangwa se aba bafatanyabikorwa nk'uko tubivuze. Ariko noneho iyo tuvuze guhindura imyumvire turashaka buri umwe wese ibi bintu abigira ibye. Hari aho tugeze, navuze ibikorwa twatangiye tujya muri za gare twigisha abanyeshuri, tujya mu muhanda kureba abatwara imodoka basinze. Ubu uyu munsi twatangiye icyumweru cya kabiri, twatangiranye n'abatwara amakamyo na ba nyiramakamyo kugira ngo ya myumvire dukomeze tugende tuyihindura. Urumva ko nta rwego dusiga. Kwa gatatu tuzaba turi kumwe n'abatwara amataxi voiture n'abatwara abagenzi ziriya kampani za zitwara abantu baba barimo abanyamahanga babaje bagana igihugu cyacu. Ni ubukangurambaga. Kwa gatanu tuzakomezanya n'abakoresha amaguru bambuka bata umuhanda, uri ahantu hari zebra crossing, uri ahantu hari amatara, hari ibyo basabwa. Buri rwego rufite ibyo rusabwa. Niba uri umunyamaguru ugiye kwambuka agomba kubanza kureba iburyo ibumoso, noneho ukambuka ureba aho ujya kugira ngo ukagenda ku buryo rwa ruhande rw'ibumoso ari ugendamo kugira ngo ikinyabiziga kiguturutse imbere ubu kireba murebana. Noneho nikihura n'inkomyi nawe ubashe kuba wabona uburyo ukiza ubuzima bwawe. Ni ubukangurambaga rero busaba ko buri muntu wese icyo dusaba ni ugukurikirana ibyo bikorwa kandi no kubigiramo uruhare. Niba tuvuga ko hazaba inteko z'abaturage, niba tuvuga ko ari ubufatanyabikorwa n'itangazamakuru nk'uko mwatwakiriye n'abandi bose dusanzwe dufitanye ubufatanye baratwakira, ariko ni ukurushaho kuvuga iyi kampeni turimo, kurushaho kubwira abantu message zatanzwe, abagenerwa bikorwa bandi bari buhabwe ubutumwa bakitabira. Nicyo tubasaba. Noneho abagomba kubukwirakwiza aribo bitangazamakuru, amaradiyo, televiziyo, nabo bagakomeza ubwo bufatanye n'abafatanyabikorwa bandi nk'uko nabivuze, barimo aba batwara abagenzi, barimo abatwara ibinyabiziga bose muri rusange, abakoresha umuhanda muri rusange, bose bakumva ko ari ibyabo. Turabasaba ubwo bufatanye. Umwaka nk'uko wabivuze, wavuze uti ese ko byakorwa mu cyumweru abantu bakakine, umwaka ni ikintu kinini. Abantu bazumve ko bavugiye bati twaraganira iki gihe, niba tubahamagaye nanone nyine twabahamagaye tugiye kujya noneho mu mizi, tugiye kujya mu biganiro mu buryo bwimbitse, bagomba kubuza. Turabasaba kujya bitabira kugira ngo tuganire, tushake, tujye mu nguni zose kugira ngo dukuremo ikintu cyose gishobora kuba cyatuma haba izo mpanuka nk'uko twabibonye. Ko twebwe ubwacu turamutse duhindura imyumvire tugahindura imyitwarire, izi mpanuka zizagabanuka ku buryo nibura umwaka uzajya kurangira, niba twavuga mu cyumweru ko iyo twakoze ubwo bukangurambaga 30 cyangwa 40% by'impanuka bigabanuka, none tuzabye tuti mu impanuka zabaye ubundi habaga 400, none turareba tugasanga nibura ubu ngubu wenda n'uwavuga ati habaye impanuka 10 kubera iki se bidashoboka, cyangwa se nazo zikabura. Icyo nicyo dusaba abantu. Nibwo bukangurambaga turabasaba ubufatanye buhoraho muri uyu mwaka wose, iyi numbero twihaye, iki cyerekezo twihaye, dukomeze tugendane nabo. Murakoze. Ngira ngo rero reka nshimira abatumirwa twari kumwe ni Fandesiya IP Emmanuel Kayigi, hakaba yavuye muri polisi y'igihugu ishami rifite mu nshingano kurinda umutekano wo mu muhanda. Mwakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu. Mwakoze kandi Nkonse Godfrey uyobora Ritiko no gufasha abanyarwanda kurushaho kumva neza iyi gahunda yagerayo amahoro campaign, kandi nizere ko n'ikindi gihe umwanya nk'uyu muzanyeruka mukawutanga kugira ngo abanyarwanda barusheho kubyumva neza. Jero na Richard Ponsa biyumva mbashimire kuba mwaba
mubyisegureho, nabonye ubutumwa bwanyu bwinshi ariko igihe ntabwo cyatwemereye ko bwose tubasha kubucishamo amaso, ariko icyo nza gukora ni ukubwereka abatumirwa araho ba reacting bakaba bagira icyo babikoraho. Mutwemere dusoreza aha, gahunda zindi za BTN zo ziracyakomeje.